bakunzi ba Nowenda TV muraho kandi muraho neza. Ndabasuhuje cyane mugire amahoro y'Imana. Nitwa Jean Paul. Ndagira ngo dusenga n'Imana nindangiza tuganire ku butumwa bwiza. Uri data wa twese mwiza byiringiro by'abera habwa icyubahiro. Vugirizwa impundu witwera urakoze cyane. Turakwinginze ngo twemerere cyane utuyobore ntabari twebwe. Ni mu izina rya Kristo Yesu Nazareth turakoze. Amen. Nyemerera mu mwanya muto cyane utarambiranye tuganire ku ijambo ry'Imana. Igice cya 22 cy'igitabo cy'ibyahishuriwe Yohana ku murongo wa 12 turageza ku murongo wa 15. Haravuga ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Ndi Alpha na Omega, uwa mbere n'uwa nyuma, itangiriro n'iherezo. 14 hahirwa abamesera ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo kandi banyure mu irembo binjire muri rwa rurembo. 15 hanze hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abicanyi n'abasenga ibishushanyo n'umuntu wese ukunda kubeshya akabikora. Natangaye cyane ubwo nakurikiranaga itangazamakuru uyu munsi, mbona urubanza rumaze amasaha, ngira ngo ubwo nabibonaga hari hashize amasaha ni bari 13 kuri radio na TV1, mbona aho ngo umusore harya umunsi wo kubeshya ngo witwa ngo n'umunsi wo kubeshya, ariko tuvugishije ukuri abantu bishwe n'abadayimoni kugera ku rwego bifuza kugira kwizihiza umunsi w'ibinyoma. Hanze hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abakunda kubeshya kandi bakabikora. Natangaye aho umusore yahamagaye umubaji w'amasanduku akamuhamagara akamuha komande yo kumubariza isanduku kandi nziza, anamubwira iyo sanduku uwo igomba guhambwamo, amubwira yuko hari umuntu wapfuye, umusaza ngo mu muryango we ngo wapfuye, ngo rero ngo ati dukorera isanduku vuba kandi dukorera isanduku nziza, hanyuma rwose wihangane nyamuneka uyituzanire turebe uburyo twakishingurira uwacu. Umugabo abaza isanduku kibuno mpamaguru bubi na bwiza. Isanduku amaze kuyibaza ayiterera ku igare, arirukanka yerekeza i Butansinda, arenga impinga, aramanuka igare ararinyonga hafi yo guca umunyururu, ngo ajyanye isanduku yo guhamba umuntu muzima. Agezeyo ngo asanga ageze kuri uwo musaza, bati hano nta muntu wapfuye, ahubwo akubitana n'uwo musaza yiyicariye ku rubaraza. Ati ko bambwiye yuko nkuzanira isanduku bakaguhamba, wicaye hano bimeze bite? Umusaza ati gese nigeze mpfa ndi muzima. Umugabo ahita yegura isanduku ayerekeza ku musore wamuhaye komande ayerekeze iwabo. Agezeyo umusore aramubwira ati uramenye uyu ni umunsi wo kubeshya, nta muntu wapfuye uhari, njyewe narakubeshye. Umugabo yararimo ararira yo kwarika avuga ati nk'iyi sanduku yanjye imbaho mpombiye mu by'ukuri hakaba nta wapfuye, murumva akazi ke katapfuye. Murabizi yuko ababaji b'amasanduku barya ari uko umuntu yapfuye. Murabizi ko abana b'ababaji b'amasanduku baba bagomba kujya kwiga bakabona minerivare kuko hari umuntu wapfuye. None aramuhamagaye ati hari uwapfuye, aramuhombeje, ageze yasanze nta wapfuye. Kandi ntari bunapfe, byibuze ngo mu by'ukuri isanduku uwo mwanya anayimusigira, avuga ati urakoze cyane gupfa, isanduku yanjye narimbabajwe no kuyisubizayo, none ubwo ibonye uyigura safa. Namwe nimwumve n'ukuri ngo umunsi wo kubeshya ugatinyuka ugakoresha umuntu akazi nkako uzika mutunzi ukamukinisha
ngo ni umunsi wo kubeshya. Banyarwanda, banyarwandakazi, barundi namwe b'abarundikazi, abumva ururimi rwose, abanyabwisha, abanya-Uganda bumva urufumbira, ni ukuri nimureke tureke gukina hejuru y'imibereho ya bagenzi bacu. Bibiliya iravuze ngo dore ndaza vuba, kandi nyamara Yesu aje vuba, kandi nyamara rwose Imana iraza vuba. Yemwe bagabo, bagore, basore namwe bakobwa, nyamara mubimenye Imana dore iraza vuba. Dore Yesu araza vuba, azanye ingororano zo kugira ngo agororere buri muntu wese ibikorwa arimo arakora. Niba uri umwicanyi, Yesu araje kandi aje kukugororera. Niba uri umurozi, Yesu araje kukugororera kubw'uburozi bwawe. Kandi niba uri umujura, Yesu aje vuba kugira ngo akugororere ubujura bwawe. Kandi niba uri umubeshyi, ukaba uri umutekamutwe, uri umwesikoro, nawe Yesu arakuziye vuba cyane kugira ngo mu by'ukuri abashe kukugororera ibihwanye n'ibyo wakoze. Ariko niba uri umwana w'Imana, ukaba uri umukozi w'Imana, ukaba waramenye Kristo Yesu, ukaba waramenye warigishijwe kubabarira, kwihangana, guca bugufi, urukundo n'ibindi, nawe bikora ushishikaye kuko Yesu aje vuba kugira ngo aguhembe. Iri jambo riravuze ngo dore ndaza vuba kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Haravuze ngo hahirwa abantu babasha kumesera ibishura byabo. Mbibutsa ko iyi ni imirimo yavugwaga, ni imirimo myiza yo gukiranuka, ni imirimo myiza y'abizera, ni imirimo myiza y'abera, ni ugukiranuka, ni amasengesho y'abera, ni urukundo ruranga abera, ni ugutabara, ni ugufasha, mbese mu yandi magambo ni ukwakirana ibituremerera. Nyamuneka imirimo igaragara, imirimo mbibutse yuko tudatsindishirizwa n'amategeko, dutsindishirizwa no kwizera, ariko kwizera kwacu kukaba ari ukwizera gushimangiwe n'imirimo. Ikidutandukanya, Bibiliya iravuga ngo muvuga yuko mwizera, ngo ariko n'abadayimoni nabo barizera. Ariko ndashaka kugira ngo mbabwire amakuru, ikintu kidutandukanya no kwizera kwacu kubasha kudutandukanya no kwizera kw'abadayimoni, ni ukwizera kujyanye n'imirimo, ni ukwizera. Mbibutse ko Imana yacu ni Imana y'imirimo, ni Imana ikora. Ni nayo mpamvu n'abayisenga bagomba kuba ari abakozi. Ntabwo Imana yaba ari umukozi ngo igendane n'abanebwe, igendane n'abantu batayumvira, igendane n'abantu batayubaha. Imana ishaka umuntu yumva, Imana ishaka umuntu yubaha, Imana ikeneye gukorana n'umuntu yumvira. Mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'Umwuka Wera. Haleluya, haleluya. Hanyuma Bibiliya irakomeza ikavuga ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi. Hirya y'ibyo yavuze ngo ndi Arufa na Omega, itangiro n'iherezo. Imana niyo ya mbere kandi ni nayo ya nyuma. Nta wigeze abanziriza Imana, nta uriho kugira ngo ahangane nayo, kandi nta n'uzaheruka Imana. Ni Arufa, Arufa bivuga itangiriro, Omega bikavuga iherezo. Ngo wa mbere kandi akaba n'uwa nyuma, ndetse ngo n'uwitangiriro kandi akaba n'uwimperuka. Bene data nshuti bakunzi, nimureke tureke ubugome. Bibiliya ikavuga ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi, abasambanyi n'abakunda kubeshya, n'abasenga ibishushanyo. Muri iyi minsi hari abantu bari kubeshya ko basenga Imana, inyamara ariko bafite ibishushanyo bapfukamira. Benshi barimo baragendana imisaraba mu bituza ariko Yesu atariho. Benshi barimo baragendana imisaraba ku makote ariko Yesu atariho. Mu nsengero nyinshi harimo ibiti birebire bizamuye, bihagaze n'ibindi bitambitse. Barakubwira ngo twibuke umusaraba, bakavuga ngo uriya ni umusaraba wa Kristo, ariko izo nsengero umusaraba wa Kristo bavuga yuko ari umusaraba wa Kristo, Kristo akaba atarimo. Ndagira ngo mbabwire bene data, ikiruta ntabwo ari uko mwakinjiza ibiti mu rusengero ngo mubyizereremo, muvuge yuko ngo murimo, ngo mwizeye, ngo mwibuka ngo umusaraba wa Kristo. Ikiruta byose mukwiriye kugenda na Kristo mu mitima yanyu, mukwiriye kugenda na Kristo wivugiye akavuga ngo mbese mwibwira yuko ntabwo muzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka uri muri mwe. Ndashaka kugira ngo mbabwire, Bibiliya yaravuze ngo mbese muzanyubakira nzuki, mwibwira ko ari hantu nzaruhukira.
Bibiri kavuga ngo ntabwo mba mu nzu zubatswe n'amaboko y'aba n'abantu, kavuga ngo ahubwo mbana n'umutima umenetse kandi umutima ushenjaguwe n'ijambo ryanjye sinzigera nkusuzugura. Nguwo umuntu Uwiteka Imana akeneye. Uwiteka Imana akeneye kubana n'umuntu umuha umutima kuruta kumuhereza izi nzu zubatswe n'abantu. Abantu benshi bafite nabisobanuye, benshi bambara amakanzu maremare hariho imisaraba, hariho imishumi ndetse ngisobanura ibintu byinshi ngo ba Mose na ba Aroni. Hari abo mperutse kubona bagendana inkoni ndende bati iyi ni ya nkoni ya Aroni, ni ya nkoni ya Mose, mbega ibintu byinshi by'uburyo butari bumwe. Abantu bakavuga Mose ariko badafite kwizera Imana nk'uko ari muri Mose. Ndashaka yuko dusenga kuko turimo turegera umusozo. Hari umutanzania amaze iminsi irimo ndakurikirana ukubita abantu inkoni bakagwirirana, agatunga abantu inkoni bakagwirirana, yarangiza akavuga ati iyi murimo murareba ni ya nkoni ya Mose, ati iyi murimo murabona ati hii ni fimbo ya Musa, ati ni inkoni ya Mose, ati ya nkoni yambukije Abisirayeli inyanja. Ibintu nk'ibyo ngibyo by'ubuyobe, ukabona ibihumbi n'ibihumbagaza by'abantu byaramukurikiye, ukabona ibihumbi n'ibihumbagaza by'abantu biramwumva. Ariko ndashaka kugira ngo nkubwire amakuru mwene data, nyamuneka iyarure kandi uhunga udapfa, utega ugutwi kandi wumve neza. Hahirwa umuntu wumva ibyo umwuka abwira amatorero. Nyamuneka mureke ibinyoma, Banyarwanda mureke ubugome, Barundi mureke ubugome, mureke ubumenja, mureke kwica bagenzi banyu, mureke kuroga bagenzi banyu, mureke kubeshyera bagenzi banyu, ni mureke ibinyoma, ni mureke ubusambanyi. Banyarwanda Barundi, yemwe banyabwisha cyangwa se bafumbira, ni mureke ibyaha, ni mureke kwica bagenzi banyu mubanigiye ku nzira, ni mureke kubategesha, mureke kubarogesha mubohereza amahembe. Nyamara Imana Data wa twese bafitiye imbabazi. Ahari mwakumvirijwe mwagarukira aho ngaho bene data. Ndagira ngo dusenge. Hanze hazaba imbwa n'abarozi. Kuki wakemera kuba imbwa? Kuki wakemera kugira izina ryo kwitwa imbwa? Kuki wafatwa nk'imbwa mu buryo bw'umwuka? Baho, Imana irashaka kubaho. Kira, Imana irashaka kukira. Zuka, Imana irashaka kuzuka. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ukwiriye kwemera kwakira ubuzima bushya bwa Kristo. Ukwiriye kwemera kwakira imibereho mishya ya Kristo mu izina rya Yesu. Ukwiriye kwemera kumva ijwi ry'Imana. Sigaho mwene data, we kwiyahura, we gukomeza kurimbuka. Ubugingo bwawe bufite agaciro kuruta ibyo utunze n'ibindi n'ibyubahiro n'amazina n'akazi ukora. Imana ikeneye ubugingo bwawe. Emerera uhereze Imana umutima wawe, naho ibindi byose ni ibinyoma. Dufite ikibazo gikomeye cyane nzababwiraho muri iyi minsi ikurikira. Babwira uburyo twubatse ikintu kinini cyane tukakigira umusozi, none abantu bakaba barabuze uko bacyururutsa, none bigatuma bakita ukuri kandi atari ukuri. Reka dusenge hanyuma tuzakomeza tuganire. Uwiteka Imana habwa icyubahiro. Ndagushimiye wowe Arufa na Omega, itangiriro n'iherezo. Twemerere Mwami Imana muri uyu mwanya, imbabazi zawe zibe kuri twebwe, kandi uwumva ubu butumwa akabukomeza umuhano umugisha hamwe n'abera bose mu izina rya Yesu. Amen.